Bene Imana, bene Kanyarwanda, ndabaramukije cyane. Mujya mwumva umugani tujya duca tugira tuti yarezwe bajeyi. Ngiyi inkomoko y'uwo mugani. Uyu mugani baca ngo yarezwe bajeyi wakomotse kuri bajeyi ba Sharangabo rya Rujugira rwa Mazimpaka ahayinga umwaka w'1700, bawuca iyo babonye umwana cyangwa ndetse n'umuntu mukuru w'ipfayonza gitesi, nibwo bavuga ngo yarezwe bajeyi. Umwami witwa Yuhi Mazimpaka yari atuye ku ijuru rya Kamonyi, bakajya bamuteranya n'abana be, bituma bahiga arabahihibikanya kugeza ubwo yishe uwitwa Musigwa yakundaga cyane. Amaze kumwica yigunga mu nzu iminsi itatu, nibwo yasohokanye igisigo cyitwa Singikunda ukundi. Musigwa amaze kubigwamo, uwitwa Rujugira nawe agira amakuba, yica imfizi ya se yitwaga Rushya. Yibutse ko Mazimpaka yahimbye igisigo cyitwa Singikunda ukundi, abona ko atamuhonoka aracika, acikira i Bugesera. Bwari butaraba ubw'u Rwanda. Acikana n'umugore we Karira bafitanye utwana tubiri tw'indahekana, Murikanwa na Sharangabo. Bajyana n'umugabo Ndabaramiye w'igihinga na Ruzege muri komini Taba n'umugore we Mupfasoni n'umuhungu wabo Rubanzabigwi. Baragenda bageze i Bugesera, barahakeza barahakirwa, biberayo bagubwa neza. Haciyeho iminsi Mazimpaka yibuka ibyo kuraga ingoma, atuma kuri Rujugira ngo ahunguke azamuzungure. Rujugira yanga kubyemera kuko yakekaga ko se amuresaresa ngo abone urwaho rwo kumwica nka Musigwa. Amaze kubyaga i Rwanda bacura inama yo kujya kwiba umugore we Karira, bati nagera mu Rwanda akiyumvira imvaho azatuma ku mugabo we amwizeza akunde agaruke. Baragenda bazana Karira n'abana be rwihishwa, Rujugira atabizi. Bamugejeje ku Kamonyi bacura indi nama yo kumwubakira kure yaho, bamujyana ku Kivumu cya Mpushi na Nyerenga muri komini Nyamabuye Gitarama. Nuko Mazimpaka amaze gutanga murumuna we Muteyinabiru bimika umuhungu we Rwaka, ariko amugara bidatinze bavuga ko ari ingoma yamurashe kuko atayirazwe na se. Noneho batuma kuri Rujugira bamusobanurira uko ibintu bimeze. Baramwimika yitwa Cyirima, ni we nyir'ibisigazwa biri mu bushyinguro i Butare. Ariko mbere yo kumwimika bari babanje kunywesha ariko kuroga umugore we Karira by'ubwiru kuko yari yaracikanye n'umugabo we. Dore ko mu Rwanda gucikana n'umugore cyangwa imbwa byari ikizira. Bavugaga ko umugore ari uw'ibwami, imbwa ikaba ishumi ry'ibwami. Wabaga yaracikanye yarabicikanye nyuma agacikuka, umugore we yamutaga iyo ngiyo, imbwa akayica akabona kugaruka mu Rwanda. Karira bamaze kumwica, umugabo we amaze kwima ingoma y'u Rwanda abaza aho ari n'abana be, bamwerurira ko yapfuye, naho abana bakaba bari ku Kivumu cya Mpushi. Arumirwa arababara cyane, nibwo avuze ijambo ry'agahinda ryahindutse umugani ati nta byera ngo de, iyo nima Karinga ndi kumwe na Karira. Nuko atumiza abana be bombi Murikanwa na Sharangabo, abubakira urugo rw'imbonera nk'aho yarwubakiye nyina yakundaga cyane. Abaha n'ibihe byo kurarirwa, igihe cyagera akaza muri urwo rugo yabubakiye akarumaramo iminsi iruta iyo mu zindi ngo ze. Abakundwakaza mu kigwi cya Karira. Sharangabo amaze kuba umusore, Murikanwa nawe amaze kuba inkumi, Sharangabo baramushakira arongorwa abyara umwana w'umukobwa bamwita Bajeyi. Amaze kuba inkumi, sekuru Rujugira amushyingira Rugira rwa Semakamba ya Busyete, uyu w'umukurambere w'Abasyete. Rugira atahirira kwa Rujugira, igihe cyo gutaha kigeze, Rujugira abaha umurera n'ubugoyi ho ibirongoranwa. Rugira na Bajeyi bamaze kugera mu butware bwabo, Bajeyi ayoberwa iby'urugo n'imirimo yerekeye abagore bakize gitware. Bimaze kumuyobera, inkuru igera kuri sekuru, atumiza Rugira atinya kumubwira ubupfayongo bw'umwuzukuru we. Noneho Rujugira yitumirira Bajeyi ubwe, ahageze amufatira aho, yohereza Rugira undi mwuzukuru we witwa Nyamashaza aba inshumbushanyo ya Bajeyi. Bajeyi aguma aho arandagara cyane, bukeye rubanda bakamukwena, bamufatiraho, babona umwana wibuze uburyo yipfayonza gitesi cyane uw'umukobwa bati Nyagucwa ugiye kwigira akabajeyi? Yananirana bati mwene naka nimumureke yarezwe bajeyi. Nuko kuko bamutetesheje akaba umupfu utazi ururo n'icyatsi, akabajeyi ba Sharangabo. Kurera bajeyi nibyo bivuze gutetesha umwana agapfayonga. Murakoze, muragahorana Imana.